Mbega umurundi we azi kurongora mana yanjye mana Kayitesi yarabimbwiye Kayitesi yari yarandabuye kuko tuzi ko yigeze kugira umushere w'umurundi se nkubwira ngo navuye mfite ikintu bita inyota iteye ubwoba nari mfite inyota wagira ngo mu mubiri yari yavumye yamazemo ariko se tonde we ndaje gutera isitori zose ukuntu zagenze reka kwihuta reba nyine cyagiye ejo ukimara kumuha nimero zanjye yahise ampamagara urumva arambwiye sariyete bite ni byiza ko jp ampaye nimero zawe se waboneka ndamuzi se jp wawe kuko nzanye n'aba jp benshi nawe urenzi yuko ariho ahita ambwira ngo jp uhandi kuri ngo kuri hoteli yitwa gutya ndamubwira ye arangije arambwira ute se ngo nshaka kuduhura ngo ituri imwe ucangahe nanjye kuko namaze kubyumva ko ari umurundi nanze kumubwira ijana ndavuga uti abarundi baragigira nshobora no kubabwira ijana agahita yishakira undi reka mbwire nibura mirongo irindwi arambwira ute nta kibazo kandi nunaryohereza buranshobora no kurya arenza ndavuga uti ibi ntabwo bibaho ibaza umurundi ukubwiye gutya ndamubwira uti nshobora nta kibazo rwose arangije arambwira ngo noneho ngo mbere y'uko uza ndagira mbanze mubwire ibintu nkunda ngo uze ubizi uze wabyiteguye ngo njyewe nkora nibura amatora atatu urumva uti kandi imwe imara byibuze iminota mirongo itatu rero banza umbwire nimba uraza kwihanganira atatu umutima uti niyo wambwira icumi ipfa kuba buri turo urayibarira ibihumbi mirongo irindwi urumva arangije arambwira uti ikindi nkunda umukobwa wakunnye niba warabikoze koko cyangwa utaranabikoze wafotoye ukakinyereka nshobora no gusanga utarabikoze ariko nareba uko giteye numva kiranshamaje urumva arambwira uti ikindi nkunda umukobwa ubunyara pe ngo nyara utava guti karabaye noneho nimubihiriza sindi umukire kandi muranga barundi nubwo bagira bari romantike bagira amahane mva sinzi ahantu byumvishe umutima ndavuga utuse noneho ndabigenzanira gusa ndamubwira uti icyo kuba narakunnye cyo naragikoze rwose gusa ntabwo ari cyane uti ifoto runyereke ndamubwira uti mbere ko nkwereka banza nanjye nyohereze ka transiporo aramutse se guhangaye ndamubwira uti mpa icumi ndatega agakabu arambwira uti nta kibazo yahise ankubita icumi nafashe iya mbere nicaye ndagifotora mfata iya kabiri nunamye gutya nakoze ak'inyuma ndagifotora ikidoro gisa neza shaho kimyoye hose ndangije n'iyindi nyine mpagaze mpita nzimwoherereza arazireba mpana umujemu yahise asara arambwira uti iyi myeyo irabaye n'ubundi ntabwo nashakaga iyirenze ahangaha iyi ngiyi ntari ahubwo uraza ryari urumva ndamubwira uti isaha imwe ndaba nkugezeho urumva ndangije nditunganya naje kwitunganya ariko maze kwitera ka mekapu mba ndetse guhita nambara ndavuga uti rero uyu mujama wa kanenga arashaka amazi hari ukugera ugasanga ndayabuze ugasanga n'amafaranga arayanyima reka mbanze nishyukwishe ngende ndi muri mondo nahise gufatira telefone gushyiramo filimi y'abazungu bari kurongorana urumva narayirebye ndayireba mpamvu ko umukobwa bamukubita akarira neza ngenda cyuko ngenda cyuko noneho nanjye nkashyiramo n'akanjye nkikoraho ku buryo ndagenda nyine cyatse umuriro ndi tayari pe nkajya nikoraho nanjye ku mabere nikora ku bintu mfata imyeyo nyizunguza nyine mpamvu ndishyukwisha nyine bya nyabyo ndabanza ndakiretesha kiratoha kimaze gutoha urumva noneho njya nakwambara imyenda ariko kubera yuko nyine iyo nashyutswe kiba gifite ururenda rwinshi nahise ndeba akantu kakenda ku ruhande gafuze ndahanagura mpanaguramo rwa rurenda ntabwo nashakaga kwitabaza iyo nitabaza amazi akonje se subizi kiri guhita cyongera kigakonje nafashe agatambaro ndihanagura ndangije kwihanagura nyine ngabanyaho ururenda kugira ngo utaza kwishushanya ku ijipo njye nakwambara ikariso mva nambara agakariso keza k'umushumi mva k'umweru nambara agasutiye k'umweru ndangije nkubitaho agakanzu keza karekare kagera ku birenge ariko gafite pasura kamvugeze mu kanwa itako ryose iri hanze ndangije imodoka y'ikintu afashe akamoto njya kumureba mwana ufite ikintu bita umushyuko mvuga utuye murundi ukuntu yagigiye uzaba nagiye kumureba mwana ku Gitega hari hoteli iri mu Gitega sinzi uko yitwa ajya yitwa hari ni ikizina abanza ari nshyashya sinyibuka mva njyayo njya kumureba nashyizwe byatari mvuga uti uko biri kose
umva ndakimuha rwose pe nitangira itama ngezeyo mutiteraje anyuma karibu aranyakira mani jamashashi ukuvuza uko umwanya yahise ashyuka kimbona narinjwe kuko twarahuye ndamusuhuza bisanzwe ndamuhobera mwakabiza ukwitama arambwira uti ni karibu ndinjira namaze kwicaza akabona uburyo ku ntebe mujamari yambaye ipantaro y'umukara nyine itriningi nk'umuntu uri mu rugo namaze kwicaza akabona ku ntebe jama nabonaga yashyutswe ndavuga uti turashize iyo muntu aranyica umuntu ufite umushyi wo kumwe na gutya imva gutya tubibona ko gatangiye kweguka mu ipantaro ndicarira jamaza ntakaye ambwira turasa neza birenze ku mafoto ufite ikiyero cyiza kuko nambaye agakanzu nyine kagaragaza itako rimwe arasara arasara arabanza aranyakira ariko ngiye kubona mbona nyine jama anywa itabi shaho byinshi ryinshi kandi shabura ngo itabi rirakona wari ubizi mane ngo rirakona ituma nyine ngo umujama agira igitsina gito ngo ntigikore urumva ngo cyangwa ugasanga ngo n'umuburiri mane kurongora ni inyanda atazi kurongora byatari sinzi namwe hano nabisomye uretse gutyo mu ipantaro nabona gitumbarijemo nari nzi yuko rwose ndibona mu itabi neza mvuga utyo muti arampfubya tu ndabona kuza ndebye ziriya filime ahubwo niteye ikibazo gikomeye ni ukuri ko imana mva ngenzi ko abantu banywa itabi kuko hari n'undi mutipe twize gukundana kera hanywaga itabi mani yarangizaga vuba kirafite umuntu w'agapipi kanzi nyakanzi nyabyatari hanyuma uramubwira kereka kunywa itabi kureka igitsina cyawe cyazakura ngo wapi ibi ni iby'umuryango ndamwihorere ntiyambyaga mu muryango wabo bose bagira udupipi duto ubwo nyine ni umujama anywa itabi mani yamaraga rimwe afatira indi kandi buranga abarundi banywa itabi shaho kumva ngo banywa itabi n'inzoga byatari nimba nafata rimwe afatira indi nahise mvuga uti sha narinze iminota itatu ushobora no gusanga igitsina kiri hafi ntacyo ari uvuye mu ipantaro nahise numva nshitse kimwe ariko ndavuga uti ntarire ntazi ko umujama kuhiye we mani cyo zivuga ngo yaguye mva ni gukunguta ikintu bita iki igitsina ndavuga uti icyo wakoze mva ubwo rero yaranje kunywa ifege nahindi kwinywera akabyeri yamara akabyeri birangiye arambwira ati reka twigire mu cyumba tujye kwiganirira nawe ati yego ahita akubita mu rufunguzo turagenda tugeze mu cyumba saza numva tugeze mu cyumba jamara ndetse rero reka dukure n'imyenda twese nkuramo ikanzu akibona ikariso nambaye mani uzwi neza ndanzaka kwereka n'inzara nkambaye yahise mbwira uti mbanda we uretse gukuramo iyo kariso uti uretse gukuramo iyo kariso mbanze nkurebe ngo uhage isi utiriwe wenda kuburamo ariko ikariso wiyigumanye ari jean mbwira uti wambaye ugahagarara hari imbere yanjye byibuze ukanze uki nyine ukabyinaho gatoya mu jama ahita ashyiramo akaziki uti mbere ubanze umbyinireho gatoya jama ariko nubwo yari yakuyemo yari acyambaye bogisa nagiye imbere ye mba ndinyonga noneho tuno dukariso twa siteringi tuba dusekeje niyo ufunguye gukenga ugafungura amabuno gukurikirego ku gitsina n'umuntu arakibona neza umeze nk'aho nta kariso wambaye nanjye ndabanza ndamushyumvisha nyine ndamubyinira mva ndinyonga nkamanuka nkagera hasi aje ambwira ati noneho guhima mani narahindukiye nje mbona nonsanga cya gitsina nabonaga mu ipantaro cyari gito umuzi muri bogisa imaze guhagarara mani gucya noneho cyaragiye kirigonda ariko ni nako giteye nyine kiragondamye ariko biriya bintu ntumvishe ngo ari ukubera ngo umwana yambaraga amabogisa amufashe we mba cyari kimpunze buje ku ruhande ariko ari cyiza shaho ari kinini ariko ntajya nibaza se cyinjiramo gute gihengamye ubwo naraje njyama musanga ku buriri ndabona ubutanga reka mwereke ko ndi shapu ariko mu mutima mvuga uti nimara kumushyukisha fureshi n'igitsina amaze kukibona mbere y'uko ayishyiramo arabanza yame mva njyama naraje mpita mukuramo bogisa narabusanga reka nigire shapu nkore naraje mpita mukuramo bogisa urumva maze kuyimukuramo nyine agahariye uwo mwanya mba ndunamye nari ukubitekereza mu mani byose nasanze afite igitsina kinini birantungura pe ntakuri kirekire rwose no kugangukira kunana igikure mva cyari kirekire ndunama ndibuga nyimita nyitorera nta kintu ambwiye mpita nyishyira mu kanwa ariko nyine kubera ko igondamye byabaga bisekeje kuyonka nari nkagakumbira kwigendera hirya mu majigo
Esha drepi umba nukuruki imana wenda wawe nungu tumaze kuryama na kabiri gusa ariko namuhunga akurenze pe ni izina ry'imana rakurenze ubyemere nyine nawe urabizi tu nawe urabizi ariko uramutipe arakurenze kinda kurusha kuba romantike uzukuri romantike imana gutera imitoma ukibura naruzi umuntu gutera imitoma ariko gucumita wowe akagutera umutoma ukumva igezemo akagutera umutoma ukumva iri gukubita mu nda mba jama nayonse ndayonka ndayonka mba ndamanutse mfashe amagi abiri nayo ndayonse ndayonse jamani utangira kuririmbura arambwira uti imana we hari igihe teye niwe mukobwa mwiza nzi uri mwiza uteye neza umva yanteye imitoma ibaho nitabaho ndangije ahita ambwira mumva muryama hasi ngo nanjye mbanze ngusome nahise ndyama umutipe araza nkuramo ikariso gakuramo gahoro gahoro arahita agasoma arakihumuriza arambwira uti ikariso nayikunze mu buzima ahita yinagahari arangije akibona imyeyuti neza iyo wanyeretse kuri telefone iyo wanyeretse ku ifoto niyo ufite uti ubundi nanjye se nkunda birebire cyane uti tuno turinganiye nitwo twiza umutipe kibivuga yahise atangira kunyuka igitsina umutima ndatangira ndatekereza se ibi nabyo abatipe bari bwishyura ababebe nabyo barabikora ngenzi ko ibyo ngibyo ari by'abahungu byibuze bari bwishyure rero ko wagiye kureba umuhungu nakurongora guha amafaranga akanagusisa akajya mu gitsina cyawe akacyumva ntabwo bibaho mwana y'umuntu wambere wari urw'inkuri uretse jiri wanjye niwe muntu wari urw'inkuri wo ku ruhande yaracyonse arambwira uti uburyo gisa nta na cyonse sinzi aracyonka aracyonka freshe arangije atangira gushyiramo urutoki noneho kigiye cyatoha dore ko nari naje cyane arese mva noneho ndagenda ndaka neza mva ndaka umuhungu arangije arambwira uti rero uti yari afite tesite nyine za HIV ariko kwipima mbasi tuyake tuza kuba twabikoze mbere reka tuze kubikora nyuma ni ebyiri yanjye n'iyawe bitumara kwizera ndabizi neza ko turasanga turi bazima twese ndamubwira uri shoti yego tesite ndazibona ebyiri ziriya ziri fureshi ndavuga utana nta kibazo reka nkimuhe ntitubisoza turipima mani jama yarayifashe gutya nyine nk'ugiye kuyishyiramo nanjye mpita mbumba amaguru ndamubwira uti rero murundi ukabanza ukanyishyura arangije arambwira ariko koko ngo urabona nakwambura ndamubwira uti ntabwo ari ibyo ntabwo wanyambura ako byibuze banza uyambe ndakiguha nanjye nta kindi kintu ntekereza yahise afata telefone ahita anyohereza 140,000 arambwira uti ibi ni iby'amatora abiri mu mutima ndavuga uti mva ngiye kukigwa n'ushaka kubona gikureho gisigarane uwo mwanya njama nahise nongera noneho mbumbura amaguru mani yari igihagaze abatipe mutipe wanga kwishyuza agiye afite hari ukuntu umutipe yanga kukwishyura agifite umunsi uko byaba birangiye mani ubusazi nahise nza hejuru noneho agiye ayishyiramo mani kubwira ngo yaragisweye sinari kubwira gute cyarandumbuye urumva noneho akajya ayishyiramo akaba ntiye umutoma ariyete uri mwiza mani noneho arasomana atanga kiya noneho wavuze ko iyo murangije kubikora ahita azana akantu kameze nk'akarangete akaguhanagura intanga nyine imana zi gutanga kiya byatari ukajya kwitabaza natari jene umeze neza ubashaka ukabona byihoreye mva jama yaraje aragikubita akamukora icyo bita kugikunguta noneho icyiza cye ntabwo ari ba bantu nyine bakiguha agahita atangira gukubita ngo arashaka amazi oya urabanza akakurongora neza ukaryoherwa akagifungura akakiretesha noneho na nyuma y'iminota nka veyi cyane mirongo itatu nibwo atangira mbasi gushaka amazi kandi icyo niyo agikora ku gatoya mani araza pe jama yaragikubise amazi araza arishima arambwira uti noneho ndamuha iki uzi yuko mani twakuze amatora atatu jama amafaranga arenze nayo twari twavuganye arambwira uti wanshimishije
mubuzima najana narigikunguse no wari wakumuti gitsina nani kikagira cyo kigaseka nizo kabona wagira ngo cyagusekeye nyine manera gikubitaga kikabyime nyine kikamera nk'igifungutse agahita ambwira ngo arikete we murite shiri muri ukuntu mukiri kunsekera mu mana we ngo ni cyiza ngo cyankunze ego mana umuhungu yaragikumbise amazi araza ageze aho arambwira uti mbakinywa ndamubwira utumbakireka icyo udashaka nakunamiye inzu nayikubitagamo nkayumvira mu bwonko nikubwira ngo byarantumwe nise mvuga uti wa muhungu umva nuko akabiri nari nkubije ko abarundi bazi kurongora ni ukuri imana ngo bazi kurongora byatara ariko ukuntu akinywa itabi yari yanciye kimwe mba rero nshike mvu utanze umushyo kuranyije ariko ndumvirwa n'ukuntu jama afite stamina mana yikukoma fresh ukayumva kandi koko mana turiye mene muta 40 none hiya nyuma ya gatatu yabaho sha JP mva mubwire mana we nimubwira ngo ndagushimiye mbisubiyemo ndagushimiye mana ejo wampaye pase nziza pe mva wampaye pase nziza urumva iryoshye mana ese unabikubwira gute kugira ngo ubyumve kwa muki mana uriya musore azi kurongora umva mana uriya muhungu yaranyimije yatumye nkunda ikintu bita abarundi umva yatumye nkunda abantu bitwa abarundi kabisa mana ntabwo nari nzi yuko abajama b'abarundi bazi kurongora mana uriya mugabo yarandonguye ndishima urumva ndishima ku buryo nikubwira ngo uretse ko nari nagiye nyine kuri TV y'amafaranga ariko n'ubu none hatujije gato akampamagara uti ariyete ngwino ndebe mva nanjye ndaniruka ntakoze amaguru hasi mbega umurundi we azi kurongora mana yanjye mana Kayitesi yarabimbwiye Kayitesi yari yarandabuye kuko tuzi ko yigeze kugira umushere w'umurundi se ariko nyuma akaza kwisubira mu Burundi akamusiga mani yarambwita uwo mushere we ngo azi kurongora byatari none ngo afite igitsina mu metero zingahe Kayitesi yarabimbwiye ko bazi kurongora ubwo rero ejo nkubita iriya pasi mana we umva jama yandongoye urumva yandongoye hano utaha mani umva cyatse n'umugisho ariko wumva muri wenyine utuje umeze neza umva umubiri waruhutse mani bakuvomyemo amazi yose nikubwira ngo navuyeyo mfite ikintu bita inyota iteye ubwoba nari mfite inyota kugira ngo umubiri yari yavomye yamazemo ariko se tonde we ndaje gutera sitori zose ukuntu byagenze reka kwihuta ubwigiza by'uriya musore mani niba noneho hari romantike mano uzi ukuntu byagenze se reba nyine cyagiye ejo ukimara kumuha nimero zanjye yahise ampamagara urumva arambwiye uti sariyete bite ni byiza ko JP amahaye nimero zawe se waboneka ndamuzi se JP wawe kuko nzanye n'aba JP benshi ntabwo nzi yuko ari wowe ahita ambwira ngo JP wahandi kuri ngo kuri hoteli yitwa gutya ndamubwira ye ndahazi nkumva ko rero bamuhaye nimero nahise nkumva ko ari pasi nyine nzima ko ntabwo ujyamo ibintu abantu ba feke arangije arambwira uti se ko nshaka ko duhura ngo ituri imwe uca ngahe nanjye kuko namaze kubyumva ko ari umurundi kandi abarundi buriya ntibajya bapfa gutanga amafaranga mva n'ingora be mva namubwiye 70,000 ariko nzi ko atari bubimbe nzi ko ahita apunguza byibuze akagira nka 40 ndamubwira uti nanze kumubwira 100 nanze kumubwira 100 ndakavuga uti abarundi baragigira nshobora no kumubwira 100 agahita yishakira undi reka mbwire nibura 70 arambwira uti nta kibazo kandi nunanryohereza buriya nshobora no kunyarenza ndavuga uti ibi ntabwo bibaho iyo z'umurundi ukubwiye gutya ese mvuga uti ntabwo bibaho ushobora gusanga ari umutubuzi nubwo atari buryame nanjye nahise mvuga ngo ugigerayo vuba rero uko akarinda atari kahariya ngo aze akarungure ndamubwira abanza nyishyure urumva ubwo rero ndamubwira uti nta kibazo rwose arangije arambwira ngo noneho mu mbere y'uko uza ndagira ngo mbanze nkubwire ibintu nkunda nkuze ubizi uzi wabyiteguye njyewe nkora nibura amatora 3 urumva uti kandi imwe imara byibuze 30
rero banzu ngiye nimba uraza kwihanganira tatu mu mutima uti niyo wambira icumi nipfa kuba uri turura yibarira ibihumbi mirongo irindwi. Urumva arangije arambwira uti ikindi nkunda umukobwa wakunnye, niba warabikoze koko cyangwa utaranabikoze wafotoye ukakinyereka, nshobora no gusanga utarabikoze ariko narimo uko giteye numva kiranshamaje. Urumva arambwira uti ikindi nkunda umukobwa ubunyara pe ubunyara tava guti karabaye noneho nimubihiriza sindi bumukire kandi buranga barundi nubwo bagira bari romantike bagira amahane mva sinzi ahantu byumvishe umutima ndavuga utose noneho ndabigenzanira gusa ndamubwira uti icyo kuba narakunnye cyo naragikoze rwose gusa ntagari cyane uti foto runyereke ndamubwira uti mbere ko nkwereka banza nanjye nyohereze ga transport aramutse ngo wangahe ndamubwira uti mpa icumi ndatega agakabu arambwira uti nta kibazo yahise ankubita icumi icyo gihe nahise mbona ko ari umuntu uri serious ndavuga uti reka ngifotore nkimwereke niyo atagishima bigapfa ariko naribi kuba nakimweretse ntabwo araba yapfuye ubusa mva uwo mwanya ntabwo naherukaga kogosha nahise mfata jirete ndavuga uti mbere yuko nkifotora nyine hari ukuntu gutya nyine hari gutya hafi akabona bari mutwoya ukabona nyine birasa nabi kandi nashaka kukimwereka mva muri positeri byibuze eshatu zitandukanye nafashe ya mbere nicaye ndagifotora mfata iya kabiri nimunamye gutya nakoze ak'inyuma ndagifotora mpita mbona hari mutwoya ndabanza ndatwogosha rero nari gutya hafi y'ikibuno maze kutwogosha njya noneho nagifotora neza ikiza noneho gisa neza shaho kimyoye hose ndangije n'indi nyine mpagaze mpita nzimwoherereza arazireba mani mujemu yahise asara arambwira uti imyeyo irabaye n'undi ntabwo nashakaga iyirenza ahangaha iyi ngiyi ntari ahubwo uraza ryari urumva niho ndamubaza se wowe urashaka nze ryari uti njye byibuze mu isaha imwe ubaye uje byamfasha ndamubwira uti nta kibazo isaha imwe ndaba nkugezeho urumva mani umve ngo nahise nitegura nahise njya muri dushe umwanya nuga furishi nuga neza mba ndagitabaza ye ndagikukunyura ndozigaho kugikukunyura ndacyoza neza mu mpande hose ndacyoza ndavuga uti mba umubyi utumura mbwiye ngo niburyohereze ariko nanyongeze ngomba kugenda nsa neza noneho ndangije nditunganya naje kwitunganya ariko maze kwitera ka mekapu mba ndetse guhita nambara ndavuga uti rero uyu mujama wa kaninga arashaka amazi hari ukugeraho ugasanga ndayabuze ugasanga n'amafaranga arayanyima reka mbanze nishyuwe ku ishinge indi ndi muri mudo nahise mufatira telefoni gushyiramo filime y'abazungu bari kurongorana urumva narayirebye ndayireba mani uko umukobwa bamukubita akarira neza ngenda cyukwa ngenda cyukwa noneho nanjye nkashyiramo n'akanjye nkikoraho ku buryo ndagenda nyine cyatse umuriro ndetayari pe kuko narabibonye na mbere ntarashwana n'uriya mushere wanjye iyo najyaga kumureba nabanje nyine kureba izo filime ndi muri mudu nashyutswe byataye mani nabaga mfite amazi ateye ubwoba ariko iyo najyaga yo ntabikoze shaka kugira ngo azaze byaragoranaga igihe ataza gato ubwo rero naragenda abanza ndayireba nkajya nikoraho nanjye ku mabere nikora ku bintu mfata imyeyo nyizunguza nyine mani ndishyukwisha nyine bya nyabyo ndabanza ndakiretesha kiratoha kimaze gutoha urumva noneho njya nakwambara imyenda ariko kubera yuko nyine iyo nashyutswe kiba gifite ururenda rwinshi nahise ndeba akantu kakenda ku ruhande gafuze ndahanagura mpanaguramo rwa rurenda ntabwo nashakaga kwitabaza iyo nitabaza amazi akonje se subizi kiri guhita cyongera kigakonje nafashe agatambaro ndihanagura ndangije kwihanagura nyine ngabanyaho rurenda kugira ngo utaza kwishushanya ku ijipo njye nakwambara ikariso mva nambara agakariso keza k'umushumi mva k'umweru nambara agasutiye k'umweru ndangije nkubitaho agakanzu keza karekare kagera ku birenge ariko gafite pasura ndageze kamvuga igeze mu kanwa twita kuri yose iri hanze ndangije imodoka y'ikintu afashe akamoto njya kumureba mani mfite ikintu bita umushyo kuko imvugo turi mu rundi ukuntu yangiga igihuza abantu agiye kumureba mani ku gitega hari hoteli iri mu gitega sinzi uko yitwa ni ikizina amazina nshyashya sinyibuka mva njyayo